Amavubi akina na Senegali. Yeah. Tugira amatsinda. Kimwe. Uyu nguyu mu Rwanda. Bagiye guhura na piramide wowe. Noneho reka nkwereke urugero. Nakuvuga ngo nushaka uzane piramide, Yanga arayizi. nushaka uzane Yanga, Ukatombora Yanga. Ida izabera Rwanda. Ah, si ukwitombora. Ariko hano ku Mahoro hano bikubwiye mapema umwaka uta nzabikubwira muri Champions League, uzahita uvuga ati warabimbwiye, nzabigarura nodi umwa hano ku Mahoro nishaka ibende ntibishoboka, igishoboka ni hanze. Kanyizo. Ese Kanyizo. mwari bagutsinda Tureka Champions bakagusubiza League hanze umunani. tugiye muri CECAFA. Max Zengero ku munsi. Urajya mushobora. Ubu ugiye kunyuguza. Wowe mbwira ngo muguhane. Kandi muri CECAFA Max Zengero. amezi abigiye kwinyuguza muri CECAFA, kazungu abigiye. Ayo, wewe gusubiza icyo mubwira. Claude ashobora Zengero. Zengeri. Yashobora Pacome. Rwose, cyane rwose. Claude Susura. None mbwira. Claude ashobora Pacome. Kandi muri CECAFA bari bariyo Oya. ubundi muri Mapinduzi. Yihorere. Mapinduzi bakoze bari barimo. Pacome ni Ariko Marisa yararimo. Pacome ni yarahari. Marisa yararimo, Clement Muzizi yararimo. Ah, genda Hari barimo. Wikwepa jya mu murongo umwe. Pacome uramuzi akina 11. Zengeri babahinduranya 7 11. Kandi 11. Kanyizo. Bakina na Emelec muri Nyamirambo ngo kari. Ariko ugomba bebe wawe. Ayo mpagazeho nonaha. Aho uhagaze. Kubera ko transfer urumva zirimo ziraba buri segonda. Aho mpagaza Umurenga aracyarimo kuganira n'ubuyobozi bwa Rayon, ntibirarangira. Arahava asinye. Yego. Kuko yaba ari Ntabwo ahagaze. ari kwifuza Impamvu polisi izo ni habari polisi afite nonaha za ubwo ibindi biri bube nyuma biraba ari amahire kuri iyo, turabitangaza kuri social media, turahita tubisohora rwose. Abo bakinnyi batatu bose, Rayon abashaka Gusa nabo icyo nakwemezanya na Kazungu ni iki: ni abakinnyi beza, Rayon Sport yabiguze rwose. Bajya gushimaka. Rwose. Umva. Abo ni abakinnyi beza. Ni abakinnyi uburyo bashaka nshaka kuva. kukubwira ko Rayon Sport sezitaha iyo nta perezida zaba ziri imbere imbere gutya, ubwo ngahita neremera umupolisi, kuko umupolisi uraramuka utaguze Christian, nawe umurega akagenda, nako nawe umurega akagenda, namuhadira akagenda. Barimo baratanga. Amateka ushatse batangira. Bugingo na Christian kurwana umwanya. Christian muri byanga baragura umunyamahanga kuri gatatu. Kuri rero Ganijuru, kandi Ganijuru ari mu myitozo, kazu yarijyanye ejo, yarakoze ejo. Ah, simbizi none se. Ganijuru yarakoze. Nawe byibaza kuki se bashaka gusinyisha Christian kandi yarakoze imyitozo? Oya. Ahita bamureka akigenda. Wowe ngo Baragumana ba gatatu batatu. Ganijuru Rayon Sport irimo amuha udufaranga twa Two kwikiza. Duke. Kuko nyine utamukeneye. Ntayashaka, ariko ikintu mwibwire ni kimwe: Christian nadasinye uzamenye ko ari Ganijuru, icyo cyo nagikonfirima. Ah, simbizi. Ibyo umuntu arambwira ati ntabwo ari butugore cyane, niba natugora cyane turagura undi. Kazu niba ari wa None bayobewe ko uri kuvugana n'undi. Bayobewe ko Ganijuru uri ahari. kuvugana na wa muntu nta kintu abazi, ndakwisabye inshuti yanjye Kazu. Uriya muntu uri kumupiga. Uriya muntu nta kintu abazi, kandi n'ikimenyimenyi Kazungu azabibona. Kandi ari mu biro. Oya, Kazungu Yegura ari hafi Kandi y'ibi. ari Sinita wayidayire mbivugira ngambiye Kazu n'amaguru yanjye akabiri Kazu. Umuntu ukora kuri televiziyo. Uzahita Umuntu ukora kuri televiziyo. uzahita umanagura. Yabura. Wowe uzahita umanagura. Yabura amakuru yo muri DSTV. Nubona Rayon Oya, isinyishe umushyira muri Christian, DSTV. nubona Rayon Sport idasinyishe Christian ikazana indi gatatu itari Ganijuru, uzahita umanagura Kazu, ntuzongere kuvugisha. Ndabikubwiye. Kuvugisha wowe akazakuvugisha buriya. Ndabizi Kazu bare. Omba bebe. Cyangwa tugendere kuri ibyo. Omba omba. Oya, nawe ufite mikoro. Ntabwo Tugiye Kazu, tugendere kuri ibyo cyangwa mbaye habari. Wazizane. Mureke mbaye habari. Mfite ukuri guhari ni uko amakuru mfite mvana mu biro bya Rayon, nanjye nayo mvana muri biro bya Rayon, numva ni uko umuntu bita Fitina Ombolenga yicaye mu biro bya Rayon ariko ntarasinya. Ubu tuvugana barimo baravugana amafaranga. Ombolenga yitwaje Sibomana Abubu. Mukuru. Mukuru we. Wakinnye muri Rayon. Niwe mujyanama we, niwe mukuru. Wagira ibihe byiza muri Rayon. Cyane. Ubu tuvugana. Hari umukwaju yigeze gutera APR. Urumva. Nyamirambo 2-1, Jamali 1. Ari nayo sezo ya nyuma ya Jamali ajya muri APR. Sibomana ngira ngo nayo yabaye nyuma ajya muri Gor Mahia. Yateye umukwaju wa APR ibumoso. Fitina naramuka yumvikanye na Rayon Sport bidasubirwaho arahita asinya. Ako kanya. Kuko nawe arabishaka. Arabishaka. Ubu yabwiye abantu ko nta kipe yindi ashaka mu Rwanda. Arabishaka. Ni Rayon. Arashaka gucimaka muri Rayon. Ariyo niyo twavugaga. Kiri muri Kiyovu, kina muri APR. Ibyo kumubwira polisi na za Kigali. Nta yindi kirebe gazi ni izo ngizo nyine. We arashaka ngo Rayon Sport. Arashaka gucimaka ko ashidikanywaho. Anta wari ugikomeza. Hanyuma kuri Christian nta nubwo ari byinshi rwose, njye mfite detail rwose za buri kantu. Christian deal yenda yizi yose. Christian ejo ubuyobozi bwari bwaramuhamagaye, aragenda abonana na perezida wa Rayon Sport. Perezida wa Rayon Sport aramubwira ati ntidufite amafaranga y'imyaka 2, uraduhenda, dufite amafaranga y'umwaka umwe. Turaguha 8,800,000 bya salary. Christian arababwira ngo njyewe kugira ngo mubone ko nshaka Rayon, nanjye ndashaka umwaka umwe, ndashaka 11 miliyoni. Ni 13 miliyoni bari gupfa zonyine. Na nijoro Rayon Sport yamwinginze ngo tuguhe 9, Christian aranga, arababwira ngo njye ndashaka 11. Bashyizeho izi- Mvuganye na Christian nonaha kuri telefone, Christian arambwira ati njye ndashaka 11, niba atari 11 ntibiri bushoboke. Kuri saison imwe? Sinyasinye. Kuri saison imwe. Kuko 20 zabuze. Ni 11 ida. Christian ibintu bye byose ndabifite détaillé. Aka kanya aho tuvuganira Christian arashyira mu kataba ku ikaramu, ariko icyo nabwira abari inkuru nziza, amakuru nkesha Christian nabibabwiye, umutima wa Christian uri muri Rayon 70%, muri Polisi Bategereje ko Haruna ni amuzana. 30%. Bategereje ko Haruna amuzana, wowe ngo yumvira Haruna cyane. Oya, kazo ntibishoboka Christian. Baba hariya bamwita muri Tanzania. Baba mzazi. Baba mzazi. Mushyire mu modoka umutware. Reka ubwo. Kuko baba mzazi nawe nta handi yamuhitiramo. Ese baba mzazi ngo yamuyobye? Iyo utari muri APR ni Rayon, keretse leta gushaka, ubwo nibwo utekereza izindi kipe nyuma. Reka tugaruke mu kanya.